Aba ni abanyeshuri biga muri IPRC Kigali, ababaga mu macumbi y'abakobwa aherereye muri iyi IPRC bagiye kumva bumva ku isa sita z'amanywa kuri uyu wa mbere ngo imiriri itangiye guturagurika ngo hadaciyemo akanya macumbi babagamo abaragurumanye. Ibyari birimo byose birashya birakongoka, imyenda bambaraga, ibyangombwa nka diplome ndetse n'indangamuntu, amamashini ndetse n'ibindi bikoresho bari bifitiye. Umva uko aba banyeshuri umuriro wasanzemo hano ndetse n'abari bari hafi ahangaha bidutangarije. Twabaye umukara kuko nari ndyamye nari niyambitse wakabuvurori kuko natekereje ko abakina b'abahungu baba bahari nahise nambara kuvurori ndasohoka. Habe n'ikintu na kimwe nari mfite, ubwo urumva byari ihungabana, tuvuze induru barasohoka tubona haracya. Ukuntu byagenze rero hano nagari ubwa mbere habe nkongeye umuriro ufashe tuba hariya mu wa mbere umwaka ushize harahiye, ariko hashya bidakabije ntihagira ikintu na kimwe gishya. Ariko none ubu ibintu byacu byahiye, ni uko byabaye ku manywa twese twari gushira. Rero biba bibabaje kubona turi ku cyicaro cya harapi poste zacu zimeze kuno esitarasi imeze nabi, kandi hari abantu biga elegitoronike ahubwo bakarenga bakajya gufasha ahandi. Na egitisiti ni inyubako, reba uburyo inyubako zimeze, usibye no kuba hahiye ubu ngubu ushobora no kujya gucomeka nka telefoni ukabura hiye. Nyine uko byatangiye twaje tuvuye mu ishuri tugera muri hostel nyine hari harimo n'abandi, twumva ibintu birimo biraturika ducomokora nyine ibintu byari bicometse amatelefone n'amamashini. Noneho birangije tuba tubiretseho gake nyine, noneho bigeze tubona nyine imyotsi itangiye kuza nyine muri parafo, dusohoka twiruka nta kintu nyine na kimwe twigeze dukuramo. Ubu ngubu kubona nambaye nta kindi kintu pe, ibyangombwa byacu nta n'ikintu na kimwe twigeze dukuramo, amadiplome, indangamuntu byose n'amafaranga twe tubifitemo n'amatelefoni byose byahiriyemo. Nyine urebye ni njye nabanje kubibona ukajya gukora twumve nyine biraturitse. Noneho bimaze guturika ndababwira nyamara hano biri guturika, kuko n'ubundi na hariya twararaga twajyaga tugera nijoro nyine twumva birimo gushya. Nyine ndaje turagenda ducomoraho mashini zari zicometse na telefoni. Noneho ni njye wabanje gusohoka bwa mbere nshyitse hano ndebye hejuru mbona umwotsi nyine urimo uracucumuka hejuru, subirayo mbwira abari barimo n'abaryamye nyine turababwira nyine barasohoka twese dusohoka twiruka. Ikintu twifuza twebwe kuko n'ubundi ibyacu byangirikiyemo ni byinshi, ikindi twifuza ni uko bareba ukuntu batugenza nyine bakaduha ingurane z'ibyo bintu, kuko uko ndeba uku nguku twe tuve muri practice. Aba banyeshuri bakomeza bifuza ko ibintu byabo byangirikiyemo ahangaha nk'ubuyobozi bw'ikigo bwagakwiye kubakorera ubuvugizi kugira ngo babe babone ibyangombwa nk'irangamuntu ndetse no gusubirana amadiplome yabo. Ibindi byangiritse harimo amamashini ndetse n'imyenda n'ibindi bitandukanye ngo bakareba ko bakomeza amashuri yabo neza. Ikintu nyine twebwe tubasaba ni ukudukorera ubuvugizi bakagira nyine uko batugenza, kuko nta kintu cyacu na kimwe kigeze kirokoka. Umwenda n'umwe dusigaranye ni uku nguku nyine. Twifuza ko hari ukuntu batugenza. Ikindi twifuza nanone ntabwo ari ubwa mbere bibaye mwadukorera ubuvugizi iyo sitarasiyo nyine bagahindura, nawe urebye hano hejuru urabona ko bishaje. Ubu ngubu hagize wenda nuko biri hejuru umuntu atashyika, hagize n'ukoraho birashoboka ko yashya. Rero icyo mwadukorera nyine cy'ubuvugizi ni uko bahindura sitarasiyo kandi n'izi hoteli zirashaje. Twifuza ko mudukorera ubuvugizi usibye kuri ibi byahiye, mudukorera ubuvugizi munatwubakishirize dukorere iyindi sitarasiyo kuko urabona ko ishaje. Ubundi mukore uburyo mugenzura ibintu byawe birimo mugire icyo mudufashe, kuko ntabwo amashuri ubu ngubu turifuza ntabwo twifuza ko yahagarara, ariko ubu ngubu turabona ko abaye ahagaze. Wajya ku ishuri utariye ntabwo wajya ku ishuri utambaye. Jani Gakomeye ni umuyobozi ushinzwe imirimo rusange muri IPRC Kigali, tumubaza kuri iki kibazo yadutangarije ko inyubako zose zo muri IPRC zifite ubwishingizi, bityo bagiye gukorana n'ibigo bafashe mu bwishingizi bakaba bareba icyo bafasha aba banyeshuri ndetse bakaba banaganira n'inzego bwite za leta bakaba babafasha ibyangombwa byabo baburiyemo hano bakaba babishumbushwa mu gihe gitoya. Icya mbere cyo twabatangariza ni uko inyubako z'ikigo zafatiwe ubwishingizi, ubwo rero turatangira gukorana n'ubwishingizi kugira ngo hakurikizwe icyo amategeko asaba. Kandi nk'ubuyobozi bw'ikigo nyine turakomeza kwita ku bana kugira ngo ibyo bishyirwe mu bikorwa. Ubwo PTN TV yavaga aha habereye iyi nkongi, inzego z'umutekano ishami rishinzwe kuzimya inkongi zo zari zamaze gukora akazi kazo, abanyeshuri bari bahuye n'ibi byago batangiye kubimurira mu yandi macumbi.
Njendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ngibi byabaye ku mugoroba w'iki cyumweru dusoje tariki 22, ubwo umugore n'umwana wa munyagikwiye Emery bari bari mu nzu, hakaza kuba iturika rya gaze yahise yitana ubuzima bwabo, ndetse ngo nibyari biri muri iyi nzu bigashya bigahinduka umuyonga. Aba ni bamwe mu baturage batabaye baganiriye natwe ku murongo wa telefone. Inkongi yatewe na gaze yari nka saa moya saa mbiri, nyine hari harimo umwana na nyina, akandi kana karokotse na kari kari hanze, gusa abo hanze bo bagiye kumva bumva birasuritse. Kandi mu rugo hari harimo abantu b'abadamu, ni ukuvuga ngo iyo haza kubamo wenda n'abantu b'abagabo bari bufatirane bakamena inzu, wenda akaba yabashije kuvamo. Ariko ikibazo cyabayeho gusa ni uko hari hari abantu b'abadamu gusa batangira kugenda bavuza induru, ariko biri by'ubusa abantu bahagera byatinze. Ni ukuvuga ngo umugabo nawe yarokowe n'akabari, yari ari ahantu arimo kwinywera, nyine kwa kuntu umugabo aba atashye agakatira ahantu, nuko bamuhamagara bamubwira ko mu rugo iwe hahiye, niko guhita aza rero asanga byarangiye, abashinzwe umutekano barahagera, kizimyamwoto ziraza, ariko nyine baje abantu bamaze gupfatwa n'abakuyemo. Aya makuru yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mukarange, Bwana Kabanda na Patrick. Yari iri mu nzu iza guturika, ndetse kwa guturika kinga urugi abantu babura aho baca n'abandi babura aho batabara, ariko abantu baza kuza, ariko baza gutabara abantu barangije gupfa, umubyeyi n'umwana we. Wari uvuze rero ngo turakora iki? Nta kindi, ni ubufatanye kugira ngo, ariko nyuma y'uko banapfuye hari ibyakozwe, inzu yari igishya, polisi y'igihugu izana kizimyamwoto irazimya, abaturage bagerageza gutwara kwimura ibintu byaho by'abaturanyi kugira ngo nabyo bidafatwa, ribiraza itangira shakisha icyateye inkongi, ubuyobozi bw'akarere bufasha imirambo kugera ku bitaro bigiye muri morgue. Kugera kano rero kano kanya harimo harashakishwa uburyo bwo gushingura imibiri ndetse no gukomeza gufata mu mugongo umuryango wagize ibyago bikomeye nk'ibyo ngibyo. Aha kandi yaboneyeho kugira icyo asaba abakoresha gaze ndetse n'abazicuruza ngo mbere y'uko bakagombye kuziha abajya kuzikoresha bakagombye kujya banabigisha uko zikoreshwa. Izo mpanuka ziba kubera kutigengesera rimwe na rimwe, ariko ni gahunda nziza ya leta, tutanavuga yuko dukwiriye kugira icyo dusaba gusa abaturage bazikoresha. Yego, abaturage bazikoresha ni ukubasaba kutabana nazo mu nzu babamo, kuzishakira inzu yihariye kandi itagerwamo umuriro, kuzihungisha abana, gukora ibishoboka ibyo ari byo byose ikagikoreshwa n'uwabihuguriwe, ariko nibura tukanabwira abazizigurisha bakajya batanga n'ubumenyi bw'ibanze uburyo bwo kuyikoresha no kwirinda ingaruka zayo, ndetse twatangiye ubukangurambaga mu nama dukora n'abaturage. Ntabwo tubakangurira gusa kuzikoresha mu rwego rwo kurengera ibidukikije, ahubwo tukanabakangurira uburyo bwiza bwo kuba bazikoresha kugira ngo nibura ntihajye habaho izo mpanuka za hato na hato nk'uko bivuze zikunda kubaho. Ikibazo cy'iturika rya gaze zifashishwa mu guteka ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru, ndetse zikanahitana ubuzima bw'abatari bake mu gihe abazikoresha badahwema gukangurirwa kutabana na gaze mu nzu, ndetse n'abazikoresha bakajya bafungura amadirishya, nubwo usanga imyumvire y'abaturage bazikoresha kugeza kuri ubu batari babasha kubisobanukirwa ibyo basaba ko bakagombye kuzajya babyigishwa mu buryo bwimbitse mu rwego rw'iterambere ritakagombye guhitana ubuzima bw'abaturage. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Ni bamwe mu baturage bo mu mujyi wa Rubavu ahakomeje kuba indiri y'amabandi bigisa abuzukuru bashitani, nta munsi washira abanyarugomo badakomerekeje umuturage. Bamwe mu baturage bakomerekejwe n'aba biyita abuzukuru bashitani kenshi ntibifuza ko amasura yabo agaragara, kwirinda yuko bashobora kongera guhigwa, bavuga ko hakagombye kugira igikorwa uru rugomo rugahagarara.
njyewe yafashe inuza agakapumbikamo inuza ibikoresho by'iminzani agashandiyo maze kugafata arangije turakarwanirira tukarwaniriye akakaboko kari karimo imvune none ho arangije nibwo kwa gucomora gucya arakaraga ndi gutaha mu masaha ya saa tatu n'igice baramfata banyaka amafaranga banjyana na telefone ngomeza kugumbana nabo banca igisebe mu mutwe baracamabuye iyo bakwatse amafaranga ukabagwanya mpamvu bisebe nk'ibi ngibi bigenda bice n'ikibuye naritabaraga maze kwitabara nshika kino gisebe gukureba hano mu mutwe mbona telefone birangira bayitwaye amafaranga ni kofi aba baje mu nzu gucya bafata telefone ni muri kontwari nyine barirukanka ni telefone icyo gihe nari mari nyine barirukanse kandi yo birukanse wo gakabakurikira no kukwica bakwica nyine urabareka bamwe muri aba baturage bavuga ko bakomereswa n'ababuzukuru ba shitani mu masaha y'umugoroba batashye kuko baba bakeka ko bafite amafaranga telefone n'ibindi ari nako bagaragaza ko mu duce turimo abuzukuru ba shitani iyo bakwatatse ntawe ugutabara kubera ko abayobozi n'abaturage babatinya nta muntu ugomba kugutabara kuko bose barabasa umuntu ashobora kugira gute ashobora kugukubikira n'ahantu abantu bareba na gutyo ufite ibindi bigutyo bashobora kuza hano biyaminiye bagiye bakaza bakikwaka kandi n'umuyobozi areba gucya bakaza bakibikwaka abayobozi ba hano cyane cyane urebye bitewe no kubatinya baratuza ugasanga mbese tariki 26 ukwezi kwa 12 2022 ababiyita buzukuru ba shitani bakoreye urugomo banakomeretsa bamwe mu bafana b'ikipe y'umupira w'amaguru ya APR FC ubwo yakinaga ni ya Etenseri yo mu karere ka Rubavu ngo bashakaga kubacucura utwabo ubwo bari bari mu mujyi wa Gisenyi bamwe bajyanwa mu bitaro bya Gisenyi bigaragara ko bakomeretse cyane kenshi itangazamakuru ribaza ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu by'iki kibazo ntibugiye uburemere bukavuga ko buzagikemura ari nako polisi ishinzwe umutekano w'abaturage ibazwe by'iki kibazo imvugo ni nuko bose bavuga ko iki kibazo bazagikemura ni mu gihe kimaze gufata indi ntera uyu ni CP John Bosco Kabera umuvugizi wa polisi y'u Rwanda nta tsinda nta groupe nta shyira hamwe tuzi aho ngaho cyangwa ari hose mu gihugu ryavuye ngo rishinzwe guhunga umutekano cyangwa rishinzwe gukorera urugomo abandi baturage iyo nta rihari ubu akora ibintu ku giti cye akitira izina runaka ubu numva ko cyaba ari ikindi kibazo niba yita umwuzukuru wa shitani itsinda cyangwa se ikipe y'abantu bangahe bazwi ngo bagenzi bate bashinzwe gukura urugomo no guhohotera abandi baturage ibyo ntabwo byashoboka noneho ngo kugira ngo yumve ko ari umuntu udasanzwe ntabwo ibyo byemewe urumva noneho byaba ari ukwita n'ikitariho turabatinyuye umuntu ugusagariye umuntu ugutera ubwoba umuntu ushaka kukubindikiranya cyangwa se ashaka kuba yagukorera bitemewe n'amategeko ni ukubivuga tukabikurikirana abaturage ntibashyira impungenge kandi naho ngaho niba wagenzura urabona ko bakora akazi kabo bakora ibintu bitandukanye bari mu mirimo yabo barahinga baracuruza umujyi wa Rubavu uragendwa ubu rero undi ubumvise hano uwakoze urugomo namenye ko agomba kuba yaduha amakuru avuga aho byakorewe kugira ngo uwo muntu wabigizemo uruhare tumufate ejo atazagira n'undi akorera urugomo byumvikane rwose uduce twinshi two mu karere ka Rubavu twiganjemo aba banyarugomo bigitiriye abuzukuru ba shitani iyo bigeze amasaha y'umugoroba buri muturage abarwana no gutaha kare mu rwego rwo kugira ngo adahutazwa n'akagatsiko k'amabandi Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda.